Ase ureka gukomeza wiyahuza inzoga ariko. Nese ikibazo ntabwo wumvikana n'umuntu. Reba nk'igihe nakubwiye ngaba sinyumva, basi uno munsi. Ese urashaka iki? Nyumva ariko basi, mbabarira, ni ukuri mbabarira basi, reka nkoreho, ndakwinginze. Nkubwire, uva nkubwire nyine. Ese ntabwo wibuka ko hano? Gusa ubu ntabwo ureba ukuntu nabaye do. Mbabarira. Ariko ntabwo uretse ariko. Basi reka nkorere. Umva nyine mbanze nkubwire, umva nyine nkubwire. OK, none ukora. Afa ariko mbanze nkubwire. Ese ntabwo ariko ko hano ubana n'undi mukobwa? Nimba hari ntisa nambuza gusa, mbabarira ni ukuri. Ese ariko se ubwo uriya mukobwa aramusaza agasanga turi gukora ibyo bintu mu ntebe, yawe iki? Ese we. Jya wihangana ariko. Babarira ariko, none si igihe wahereye umbwira ngo nihangane, njyewe urabona bizavamo? Ndareba ukuntu mba meze. Ubu wakwicaye neza koko? Oya, reka nkwereke basi nyine ubibonye. Ako se ndareba ndeba iki? Umva ariko se muri dukunda dukora ibyo bintu, ntabwo twakora dukora bino bintu. No hanyuma imyaka 2 yose, imyaka 2 yose. Ntabwo ujya wihangana, ambara ariko. Basi ndugushye. Ntabwo usubira gushira kandi nkureba. Hanyuma se tuzabikora ryari nese? Tuzabikora nyine nitubana. Oya basi wita, reka nkubwire chéri, mbabarira, urabona ko nari nawe byiteguye. Woze? Ntabwo ndakaraba. Nuko rero banza ujye gukaraba, wisige, witere agaparufe, uba umeze neza, mba numva uri guhumura. Chéri, ntabwo mbeshya. Ntabwo nkubeshya pe, ibindi byose tuhita tubikora ariko na Turabikora. se tukazabikora twabanye koko. Oya chéri, nganyumvira nese urisubire, reka njye koga nyine, ndagira nyine nze, sibyo? Mbabarira. Reka nkwereke, genda. Oya. Genda ujye koga, numara koga uraza ibindi tubipange. Ubu se nikanga umbwiye ngo banza ugende, ngo banza ukore iki, ngo banza ukore iki, banza ukore iki? Njye sibyo nzabihoramo, ntugiye basi banza ubikore. Nyine banza ugende ujye gukaraba, hanyuma ugaruke tujye twabona gupanga ibindi wakarabye. Ujye wibuka ko hano utabamo wenyine. Nese na mama, nese uriya njye yarandeba nyine, se ntabwo agira chéri wiwe basi? Nyine ntabwo akureba ariko nyine chéri, ibaze ariko. nzakureke Umva nyine. basi, Ibaze oya, nk'ubu ngubu ntabwo ibaze buretse ariko nabyumva, buretse ariko oya. ava ariko ibaze nk'ubu ngubu aramutse ari kumva uri kuvuga ibyo bintu gusa, ubwo yavuga ngo Njyewe none aho bigeze ntabwo biri ariko hafi. Ubu buri gihe umpa impamvu zidafatika, zana hano Ariko njyewe se nkore basi ku kabere. Kabere se rugakora bikumarira iki? Zidafatika njyewe ntabwo nzishaka. Buretse ngo reka niyamburire. Ngayambura, ngareba. Ariko rero nawe reka nkubwire, se wagiye wambara. Nkubwire basi mo bisou byonyine. Oya. Kuko wagira ngo umunwa wawe uriho ibisebe. Jya wambara, ese wakambaye? We ntabwo nakambara basi. Oya, Reba tu. nga basi koraho rimwe ngende koga. Oya, genda. Koraho. Ariko uba ushaka kunkoreshaho ibiki? Basi kora ku ibere basi, ni ukuri hangana ukoresha, mba nakweretse ibintu byose basi. Ninkorora ujya koga. Ndahita ngenda, mbabarira. Okay, sawa, ariko uri guhita ujya koga, akira. Vanessa, komande yatanze yaje, ngwino wishyure motari, iragutegereje. Uba ugiye gato, ndaje. Ese ubundi wowe ninde ukuzanye? Oya, wimubwira nawe. Ngaho genda ujye koga urebe niyo komande, tukagira akareka. Genda ujye koga urebe niyo komande. Ubwo Hanyuma nyine nawe ubonye impamvu. Oya, genda ujye koga ariko banza ugende ujye koga. Si uri wenyine? Oya, ndamutegereje, agiye koga. Ngeze ute se? Meze neza, agiye koga. Si kuva n'akaboko bite? Agiye koga, buretse araje yewe. Uyatinda muri douche. Ngo Atinda muri douche. Ntose niba atinda muri douche bishatse kuba kuza umfataho? Ese kugufata ni ibintu birenze? Oya, reka kwibaza ariko uru rugo ariko se bite byawe, ariko uru rugo, oya, icara hano. Oya, reka ngicara ariko, ese bite byawe? Icara hano. Ubundi umeze neza? Ariko nk'ubu reka nkubaze, nk'ubu nka mugenzi wawe asanze nk'icyo gutyo yavuga ngo iki? Mbese hari ibirenze? Oya, birarenze ndetse Oya, cyane. nta Icara. birenze. Umva nyine nkubwira, haguruka nkwereke. Atinda muri douche ndabizi, igira Haguruka. amagi. Ntacyo, haguruka nkwereke, haguruka. Si kuki ubwigira? Haguruka nyine nkwereke, nkwicaze neza. Kwicaraho uno wese uranyicaza ukuntu nicaye birahagije. Oya, buretse nkwereke ariko, buretse. Oya ariko. Ngaho icara hano, icara hano. Nta kibazo dufite. None se haba habaye iki? Se wajya reka kubwigira ariko. Ariko se Koraho. Ariko nkore Se nkore. wankoraho. Ariko nkukora ndagushaka wicyo waretse ngakora hano, ariko reka nkubaze, nk'ubu ngubu aramutse aje agasanga uri kunicaraho gutya yazamuka. Atinda muri douche ndamuzi ariko. None niba atinda muri douche ngo bigende gute? Oya ariko have. Mpamvu se ariko ibi ni umva nkubwire, reka nkwereke rero, mbwira ikibazo ufite nyine muri make, ikibazo. Nk'amagambo muba muri kuvuga ya romantique hano mbumva, muba mubona njye nta mubiri mfite. Eh. Ese. None se ntabwo uriya mukobwa muri inshuti? Turi inshuti cyane, turi n'abavandimwe, ariko basi mbabarira. Oya, ariko reka ngo wowe nta n'ubwo ufite, nta n'isoni ufite. Si ubwoba bw'iki? Ese umukobwa mugenzi wanjye ntazi ko we mfite umubiri? Ku buryo yaza dusanga turi kubikora hano, ari mubana mu nzu hano. Ese kamwe karatinda? Simbizi. Ntabwo gatinda sha. Oya, genda. Ese urashaka iki? Karame. Oui. Ubwo washwanye nawe utari. Shasha, ndumva umutwe umereye nabi. Wajya kwa muganga se cyangwa ukagura? Shana, wajya kwa muganga manshira wanjye igiye kuza hano. Rero ko ubuze kujya kwa muganga se? Sure. Umva, ariko namwiteguye. Ndabona abana mwambariye mukobwa. Ntabwo nshaka kongera kuntesha rero. Shana, rwose umfashe pe. Ngufashe iki? Nyine mbabarira, nakubwiye ngo ushake ibyo wajya mu mwobo, wajya hehe, umfashe. Njyewe umunsi ngiye ninjye nashoboye. Nyine urashaka ko ngufasha iki? Nyine ukaza unyihamagarishwa buri kanya ngo vane, ngo bite, ngo bimeze bite, ngo ndashaka ngo kumande biki. Umva, nta kumande turi butumize uno munsi, ndamubwira ko nahaze. Ikindi kandi mfasha, wajya he? N'uturenge twese urumva ducaracara. Mfasha pe, nk'umukobwa tubana kandi twizeranye tukabana, mfasha njye mbabarira kandi tuvugane nawe. Nuko. Ese wowe shero wageze hano njya nkubangamira? Shiri wanjye umubona kangahe hano? Hanyuma rero njye nshaka ko umwanya na shero wanjye ukamara. Nuko na nyamusore nawe n'amasharupe siko nari isoni ufite mukobwa. Ariko bakora. Si ubwo ubundi nzakugire ne Vanessa uyu musaza hano uramwiteguye so ndabibona ako ni agatego bamuteze, yego sibyo? Nawe icyo nkagira ni kuko araza n'ubundi akagenda nkaho atari nyine impamvu agenda ni ukubera ko ari wowe. Okay, nta kibazo, niba ari ibyo washatse ntaribi. Cyangwa uhitemo kimwe, icyo ushaka kurya ikiryo, icyo ushaka kunywa kimwe, ndishyura, sibyo? Uyu munsi ndashaka kujya sabune. Genda umva. Wishyura nyine. Nta kibazo, ndayishyura. Nta Nakunyandikira n'amayinite SMS. mfite kuri telefone yanjye. Ndayakugurira, unyandikire SMS. Yagure. Ntumpamagare atambwira ngo nkwitabe. Kandi umva, genda, ndabona ampamagaye. Bye shu, bye. Sawa, gahunda nziza. Ni karibu. Sheri, umeze Ese wakicaye neza? Neza. Sheri, mwana ese wabaye ibibazo? Icara neza. Kora niko nisanzuye niko Icara neza ariko. Siko ntambara, icara neza. Icara neza ariko. Oya ariko. Okay. Sheri, ndetse Icara gutya none. Ushaka kwicara neza none. Okay sheri, ngareka ndamubwira. Ngareba nyine gutya. Umeze neza se? Meze neza. Ndeba hano. Umeze neza? Eh, meze neza. Meze neza. Wowe se umeze ute? Umeze neza. Sha sheri, mwana yanjye. Ariko se nta nubwo ureka nk'umuntu ngo abanze anahumeka Oya ananaruhuka. sheri, suri guhumeka se? Eh, byaba bimeze bite se? Sha, bimeze neza. None se ko warumbwiye ngo nze tugende nkabona utari kwambara ngo tugende. Oya, ndaje. Uraje se kandi mbona uryamye mu ntebe? Oya, ntacyo. Nese hano wa mukobwa yagiye, nese hano nahasiga nde? Wahasiga nde? Aho si cyane. Mva nkubwire. Njyewe ibi ntabwo mbikunda rwose, urabizi. Ariko wa mukobwa. Icara neza rero, icara neza wambare. Ariko reka nkubwire nk'ubu wagiye wambara neza. Ntaye. Sha, wagiye ureba. Ariko ngira ngo ndebe iki? Siporo tukabikora. Ariko ni ibiki dukora? Ambabarire. Ariko mubabarire iki? Si ubwo ntabwo uri kureba ukuntu mba nabaye? Ariko ubundi reka nkubaze ikibazo cy'amatsiko. Oya. Si ubu- Ubundi nta kibazo ufite ubu ngubu muri wowe. Igihe twahereye si ubu twageze ku ki? Twageze ku gusa none se twagera ku ki nyine turi muri ibi ngibi? Mbese ni ibiki? Eh? Ahubwo mbwira none se urajya kwambara tugende ikibazo twagihariye ubu ngubu ufite udukingirizo? Ntatwo ufite ndabizi. Aha niho buretse ahangaha niho mukura inda buretse ariko mbanze nkubwire. Banza ujye umva ariko reka kumvugiramo po. Ahangaha niho mukura inda z'indaro mukahandurira ibirwara kuko munywa mwakoze imibonano idakingiye. Wowe kwa kubonye umuntu gusa ngo tubikore no mu ntebe nahe. Korona wawe. Ese wabaye iki? Wambabaye. Ntukajye mumera gutyo. Akuse umva Ngabashe korona. Akuse nkore ku kabere ngashaka wiki. Kandi jya akareka nkubwire wa mukobwa we. Nakubwire Vani kandi ugiye kuzatuma dushwana. Iri kuri akaboko. Ava ariko. Shano aho bigeze ngenda. Ariko se umva nkubwire umva ariko. Ndarambiwe. Ariko umva nyine nkubwire nkubwire. Mvana akaguru tujye mu cyumba. Oya ntabwo nko Oya kamvane ukamvana tujye mu cyumba. Kuvana. Ese ahubwo wagiye wambara neza. Buretse ariko ambara ariko ambara. Ese nk'ubu wa mukobwa mugenzi waje hano wamubwira ngo Erega yagiye gusenga. Ariko se bite byawe? Ugiye gusenga. Genda ukamfatirane gutya mu ntebe urumva? Nga tujye mu cyumba. Ngo kuvana akaguru tujye mu cyumba. Tugende. Tugende. Tugume hano. Tugume hano se mu biki? Ariko se nk'ubu ngubu reka nkubaze akabazo. Ubu nta kindi kintu utekereza muri wowe? Tujye mu cyumba. Oya. Ngareba do ngareba. Ariko ni ibiki uri kunyereka ubundi ngo buri munsi? Igera haruguru nicare mwana wanjye. Igera haruguru. Ngabase mobera. Nyine igera haruguru nze nicare. Mobera nyine. Tusize ngo nicaye gutya. Turahaguruka mobera. Oya igera haruguru mbaze nicare. Base wagiye kwa ariko uzi ko ubu ngubu ndi kwitoza kuba pasiteri. Uri kwitoza kuba pasiteri. Hanyuma nushaka umugore. Ahubwo mvanaho n'akano kaguru. Aho bigeze. Aho bigeze ikeze. Ntabwo bishoboka. Ibiki bidashoboka? Ntabwo ushobora kuva hano. None bigiye kuba intambara se? Ntabwo ushobora kuva hano. Kubera iki? Mabiso. Oya.